mubimenyere ni EM Sport TV akakanya kawa karahariwe ibiganiro cyangwa ama exclusive interview ajya atandukanye n'abantu bajye batandukanye tuba twarahariye umwanya wa sport gusa aho ubutumwa nabanza gutanga mbere y'ibindi byose nuko muri kano kanya nifatanyije n'abanyarwanda ndetse n'isi yose muri rusange mu kurwanya icyorezo cya coronavirus cyangwa COVID-19 cyugarije isi navuga ngo abanyarwanda ndetse n'abandi bose gusa by'umwihariko abanyarwanda ndabashishikariza kuguma mu rugo bakirinda ingendo zitateguwe kandi bakirinda gukora ku bice byo mu maso nko gukora ku mazuru ndetse no mu maso kubera ko iki cyorezo kiragaragara ko kimaje gufata indi ntera ku isi kandi mbabwira ngo mukomeze kwihangana uko tuzagera tubirwanya dukurikiza amabwiriza ya Minisante bizagenda birushaho kuba byagenda byoroha ya reka rero tugaruke mu isi ya sport dore ko n'ubundi twebwe iyo nk'ibi bintu bino bihe bitubabaje kuko bituma tudakora akazi kacu neza ariko akazi kacu karakomeza n'ubundi uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira n'ubundi by'umwihariko ese iki cyorezo cyaje gute cyatangiye ryari cyane cyane no muri sport niho turi bwibande cyane kuko turi kumwe n'umusportif cyahereye mu gihugu cy'Ubushinwa niyo mpamvu rero turi kumwe n'umu tumirwa cyangwa umuntu turi buganire nawe uyu munsi waturutse muri icyo gihugu cyatangiremo icyo cyeruze ese cyaje guhagarika imikino gute ese byaje kugenda bite byatangiye gute nawe araza kutwibwira ni muntu ki mu buzima busanzwe muramubona imbere yanyu ni umutipe araza kugenda twibwira no mukinyi w'umupira w'amaguru araza kugenda tubwira byose yaciciye hano mu Rwanda yarakinyeho muraza ya Kigali hari abantu bamuzi hari abakinnyi benshi bagiye batubwira batutangira uhamya kuri we ndetse na n'ubu ngubu yakoraga imyitozo nuko byagiye bihagarara byose aragenda bitubwira bite se sawa meze neza meze neza cyane kabisa murumva ko ameze neza nimugira ubwoba ngo afite coronavirus kuko yabarabanje arapimwa kandi amaze hano igihe kinini hano mu Rwanda ariko turaza gukoresha cyane cyane iriya kamera mu rwego rwo kugira ngo nyine abantu bagukeneye nashaka kureba bashe kuba bagenda bakubona umeze neza ariko meze neza cyane ya tangira wibwira abantu ubundi uri muntu ki wavukiye hahehe ko twakubonye mu Bushinwa niho wavukiye byagenze bite oya ntago navukiye mu Bushinwa umunyarwanda mazina yanjye nitwa Sylvestre Nsengi yaremye abantu banza ariko cyane nka kamuso navukiye mu Rwanda nyine ngo bisanzwe niga amashuri abanza mu Rwanda niga yisumbuye mu Rwanda ndanarangiriza nyine ari gushoboye kurangiza amashuri yisumbuye nkakomeza mu Bushinwa akomeza kaminuza ariko aribwo ngenda nkomeza na kariyeri y'umupira w'amaguru ubwo ninjiye mu Bushinwa 2017 niba nibeshye 2017 nibwo ninjiye ariko ninjira nyine nk'umunyeshuri wari ugiye gukomeza amashuri ya kaminuza ndagenda uko numvaga muri njye nyifite gukina umupira kandi numva ngiye mu gihugu giteye imbere mu bintu byose bishobora kumfasha kubona naguma nkateza imbere impano yanjye naragiye ndagerageza ndabikora mbanza gukina ibintu by'ama kaminuza amashampiyona ya kaminuza hari shampiyona ziba ziri ari z'abanyamahanga gusa ariko harimo n'abashinwa bakeya hakaba n'izindi shampiyona n'indi shampiyona abari y'abashinwa bemerera gukinamo abanyamahanga batanu ubwo izo zose nagiye nzicamo ndazamuka nibwo natumaje gukina hari shampiyona twakinaga bita Scarlet tumaje kuyitwara nibwo nisanze nangira gukina shampiyona z'abashinwa ariko nyine harimo abanyamahanga batatu ubwo iyo shampiyona nyivuyemo nibwo noneho natangiye gukina professionneli aribwo ninjiraga mu ikipe ya Nanjing FC numva muri make ya wenda ariko urugendo rwanjye rwagiye urugendo rwawe utubwiye ko rwagiye rugenda ariko ge mbere na mbere ndashaka kubanza kukubaza ese wavuye hano mu Rwanda umupira w'amaguru warumaje gukina kugera ku kigero kingana gute ntago ari bya bindi byo gukinira muri secondaire hari ekipe zindi wenda mu tudemi deuxième division cyangwa première division wabara teye intambwe kugira ngo bashe ube wakinamo naciye hano mu Rwanda urumva tugiye muri kariyeri yanjye y'umupira buri wese nyine nk'umwana urakina ugahera
primaire secondaire hari nibintu twajyaga dukora tukiri abana bitubifatishwemo na na ministeri y'umuco na sport ibi ibiruko byagera bakadukusanya tukagenda tugakora makampu tukajya dukina twabikoreraga I Musanze bindi tukabikora I Butare muri groupe officiel ibyo nza kubivamo na ninjira muri Dream Team Football Academy yakoreraga ari ku Kicukiro ya President Kayisire nyijyamo ariko nayo kubera amasomo nkajya nsanuza mu nje mu kiruhuko ubwo aho naje kurangiriza secondaire nibwo ninjiye muri carrière y'umupira neza cyane noneho mbishyizemo imbaraga aho nakinye muri academy ya Seke Academy ndakina mba muri Seke Academy ari Eric Nshimiyimana umvanyemo anjyana muri AS Kigali urumva nago nabashije kugiramo winda izina rihambaye cyangwa ibihe birebire ukurumva ni nivo yari iri hejuru yari yisumbuye kuyo nari ndimo byansabye iminsi no kubanza gukora imyitozo na ritme n'imbaraga biza kurangira nyine ntisanzemo neza aribwo navuye muri AS Kigali mita nerekeza mu Bushinwa kuva muri equipe ya AS Kigali iki ni kico cya mbere hano mu Rwanda ari namwe mu ma equipe aterwa inkunga n'umujyi wa Kigali cyangwa ekipe y'umujyi wa Kigali navuga ngo ni mwe mu ma equipe akomeye ni kuvamo ukerekeza mu Bushinwa nuko ari we wabasezeye cyangwa bo baragusezereye bo urumva coach Eric namufata nk'umubyeyi ni umuntu wakinye umupira ku rwego ruri hejuru ni umuntu winjiye mu butoza ubona ko ari ibinazi yewe yaranyicazaga akanganiriza akanyereka nyine icyo ngomba kongera imbaraga zanjye uko zingana ritme abandi bariho n'icyo ngomba kubasha gukora mu nama yabashije kungira yabashaka kumbwira ko bizantwara igihe kugira ngo ngere kuri level y'abakinnyi bari bafite bikansaba no gukoresha imbaraga kugira ngo mbega mbi nabona umwanya wo gukina ansaba ko ndamutse mbonye ahandi hantu nisanga mfite umwanya uhoraho wo gukina nabanza nkagenda nkakina nkagira niyo experience namara kugira iyo experience nshobora kuzahita mbona na indi ekipe nziza ishobora kuba AS Kigali ishobora kuba pe ishobora kuba n'indi kipe nyine numvaga indoto zanjye zishobora kunyerekezamo bitewe n'urwego narindiho ariko kuri kote y'ababyeyi mu rugo urumva icyiciro cya kabiri nago cyari kiri ku rwego rw'uko wavuga ngo uzakina umupira ubone wakigurira imyambaro ubone wabona amafaranga ya transporto ubone imbiga nk'umuntu ukora si byo kuko umupira ni akazi mu rugo rero bambwiraga ko niba numva ko nshaka gukina umupira nshobora kugerageza ahandi ariko nkakomeza amasomo yanjye kuko bambwiraga ko nanone gusubira mu cyiciro cya kabiri ntago mbega reka tuvuge ntago babyumvaga ari ntago babyumvaga kandi babonaga ko winda ntari gutekereza ishuri cyane nkuko ndi gutekereza umupira aho bibaho ngaho rero hari kaminuza yo muri Uganda bita Kampala University niba ntibeshye bari bamfashe n'ibintu byarangiye byose namaje gutanga modokima biza kurangira rero ababyeyi banjye nabo batayishimye biba ngombwa ko nyine banshakira ahandi bashobora kunshakira mu ishuri mu Bushinwa bananyumvisha ko nshobora kugerayo rwose nkakomeza ubuzima bwanjye nkaniga kandi nkiga mu mashuri meza nkabanana zamura urwego rwanjye n'ibyo nifuza kugeraho nkabigeraho bitangoye wenda nk'uko nari bube ndi hano gusa ni inzira itoroshye kandi nyine yansabaga gukora cyane ntago ari ibintu wavuga ngo naragiye ndicara birizana byansabye imbaraga ndakora kubw'amahirwe y'Imana uko ukora ugenda ubona byinshi wunguka inshuti ubona abantu babizobereye kuri niveau professionnel bashobora kukubwira turabona niveau yawe iri hano ushobora gucaha kugira ngo uzamure urwego nuko byangendekeye mbona ko nyine mfashe icyemezo cyo kujya mu Bushinwa nibwo nasezeraga Eric Nshimiyimana ndamubwira ni
nabonye ishuri mu Bushinwa nshobora kuba nagenda nkagerageza nkareba ko nshobora kuba nabona y'urwego rwisumbuyeho. Okay, murumva ni inzira ndende cyangwa ni ubuhamya burebure bw'uko yabashije kuba yagenda yifata cyangwa yifasha akarwanya kugira ngo arwanire kariyeri ye ndetse arwanire no amasomo ye mu rwego rwo kugira ngo ababyeyi nabo batazamufata nk'umwana w'ikirara. Ya tugaruke gato rero ku bijyanye n'umupira w'amaguru, waje kwinjira mu gihugu cy'Ubushinwa ugenda ugiye kwiga ariko bizo no kugira impano nyine urakomeza urakina. Ese ubundi uburyo mukina mu Bushinwa bitandukaniye n'uburyo hano mu Rwanda mukina? Eh, mu Bushinwa bari kuri level nde iri hejuru. Kwanza shampiyona zabo ni professionnelle, sibyo? Shampiyona rero kugira ngo ibe yakwemerwa nka shampiyona professionnelle, hari ibyo iba yujuje, hari ibyo makipe abasabwa, hari ibyo abakinnyi bagomba kuba bagombwa kugira ngo mbega umupira ari urwego rw'umupira urwego rw'imitegurire bibe mbega biri kuri standard professionnelle. Championnat y'Abashinwa rero ni championnat professionnel, ni championnat usangamo abakinnyi bakomeye, ni championnat iri mu gihugu nakwita ko kirimo amafaranga, ukabona amakipe yabo kuri kote y'ubushobozi, kuri kote y'imitoreze, bitewe na politiki y'Abashinwa bafite yo kuba bazamura abakinnyi babo, ubona ko biri ku rwego rutandukanye cyane kuko imitegurire, imihembere, ibibuga by'imyitozo gym, buri kintu cyose ubona ko nyine ikipe nkuko ubona muri izi kipe tubona i Burayi, imibereho yazo usanga ama club yo mu Bushinwa nayo nka 80% nabyo baba bifite. Noneho ukagira na leta yabo ishyigikiye football ku rwego ruhambaye kuko shyiramo amafaranga, niyo ibashakira abatoza, niyo ishobora kuba cyane mu cyiciro cya mbere. Numva ko leta ifite uburyo ifasha abatoza mu kuba babahemba bazana abatoza bano b'abanyaburayi bafite amazina ahambaye, leta ikaba yabafasha kubahemba salary bifuza kugira ngo mbega babe batanga umusaruro bagire n'icyo bamarira umupira w'Abashinwa. Rero ni ibintu bitandukanye cyane kuko no mu Rwanda rwana shampiyona rwose nago nakubwira ko igifite ibintu byinshi byo kuba yagira urwego izamura aho gukura sanga amakipe aracyafite nyine ubusumba ni burebure cyane, ugasanga mbega nyine ni APR, ni Rayon Sport, ni AS Kigali, ni iyo Police, ni ya makipe nyine ubona basanga izindi kipe ubuzima babayeho, abakinnyi murahura akakubwira simpembwa ntago mfite kuba nabona ubushobozi buntunga ngo butunge na famiye yanjye. Urumva icyo kiba ari kiri ikibazo gikomeye cyane. Nuno wajya no mu mitegurire ya shampiyona urabona nanone haracyarimo ikibazo mu batera nkunga na shampiyona yacu, ubona nkaho ari government ishyiramo amafaranga yayo, nta company ziraza zivuge turayiguze twebwe turashaka kuyitera inkunga cyangwa turayishaka tuyitirirwe, ntabwo icyo kintu kiraba. Urabona nyine urebye ama equipe yose ndakeka usa naho ubona ubushobozi bunini abukura kuri government kuruta uko bo bakina umupira umeze nka business, bakinnyi bagacuruza, abakinnyi bakaba bafite ayo masiransa bavuza mu gihe bagize ibibazo, club ikaba yabasha kubona ubwo bushobozi bwo guhembera abakinnyi igihe, ni ibintu bikigoranye cyane. Ubuzima bwe cyangwa ukabona shampiyona y'u Rwanda cyangwa umupira wacu kugeza ku kigero cya 90% arabidusobanuriye, kandi usanga reality n'ubundi abantu benshi baba zifata cyangwa bibona ukuntu gutandukanye, ariko ugasanga barahuriza ku kintu cy'imitegurire ndetse n'imipangire. Ya turacyari kumwe na Kamoso rero, ariko ni Sylvester uzwi nka Kamoso.
twaje tubona inkuru nyinshi zikwandikwaho byose uraza kubitubwira winjiye muri ya muri ba budget ba Pogba byose uraza kugenda bidusobanura ariko ndagira ngo kano kanyu tubwire wenda tuve ku byo mu Rwanda watubwiye tuve ku bijyanye na process wagiye ucamo kugira ngo ugere ariko ndashaka ko dusoreza twinjira no mu bindi ese kugira ngo uve gukinira kaminuza uje mu muri championnat isanzwe mu Bushinwa ni urugendo rwa kugenda kigute byagenze bite dushushanyiriza urwo rugendo rwose nago navuga ko yari inzira yoroshye urumva hariya mu Bushinwa haba hari ama televiziyo hari abantu bakurikirana umupira ntushobora kumenya ngo uyu muntu ni kanaka urumva ko twakinaga championnat championnat ya ma université iri professionnelle kuko nk'abashinwa bo bayikina bafite amafuru scholarship bafite uburyo bahembwamo bitewe na n'umusaruro wenda kaminuza ibagezaho ugasanga nabo mbega na abantu bafite uburyo bubatse umupira wabo muri sport ishingiye mu mashuri urumva twarakinye championnat ari championnat ubwo nabanje gukina na bita nk'iyo bita ni international foreigner student ariko iri miximo n'abashinwa gusa yo nta limite y'abanyamahanga igira iyo championnat yari Scarlet turayikina ku mwaka wanje wa mbere turayitwara twayitwaye ubwo 2017 2018 tuyitwara rero urumva hari harimo dukina finali hari harimo abantu baba agenti bashinzwe umupira ariya mu Bushinwa bakora ibintu bya sport management baba bashobora kuba bashakira abakinnyi ama ekipe mu Bushinwa no hanze y'Ubushinwa biza kuba rero baransaba barambwira ese twagerageza ukabanza ukaza ukajya muri championnat y'abashinwa noneho wajya muri championnat y'abashinwa tukareba uko witwara ubwo nibwo rero ninjiye muri championnat y'abashinwa ariko nanone ikiri kuri ku rwego rw'ama université ariko ho harimo limite y'abanyamahanga kuko hakinagamo abanyamahanga batatu nibo babanzaga mu kibuga ubwo turakina championnat iyo nta nubwo nayirangije tugezemo hagati nibwo nahuye n'umu agent wakoreraga ekipe ya Shanghai Shinwa yakinagamo uyu mwataka wa Manchester uyu munyanigeria Odio Igalo umu agent niwe twahuye turaganira twari turi ahantu bita Shanghai turaganira ansaba contact zanjye rambwira nabonye ushobora kuba wakina neza ese byashoboka ko twakorana nka kuvana aha muri iki cyiciro nka kugeza ndamubwira nta kibazo ubwo nibwo na twaganiriye ansaba contact zanjye haciyemo nka nk'ukwezi nibwo yaje kundeba ku ishuri arambwira ampi munsi arambwira uzaze duhurira aha mujyane muri club ukoremo test noneho turebe ubwo nabanje kugenda turagenda tujya muri Nanjing FC ndakora nkuramo imyitozo mbega bisanzwe dukina amacha mikari n'abashinwa noneho ubwo ngiza aho ngaho baransinyisha ninjira muri championnat professionnel ndakina basha gukina ubwo nabashe gukina guhera sizo ya 2018 2019 niko nakinnye muri Nanjing FC turakina bigeze ukurumba championnat yabo itangira mu kwezi kwa kabiri urumba kandi championnat y'icyiciro cya kabiri ni bakina muri ligue no kuvuga muri Nanjing ushobora gusanga harimo nk'amakipe nka 16 bagenda bakina ligue noru side west ariko buri ligue ibigiye ifite amakipe ariyo usanga wenda ifite amakipe 20 biterwa noneho ubwo bakagenda bakina ibintu by'ama playoff amakipe akagenda akuranwamo bakuzageza igihe bafasha amakipe ane ashobora kuba yazamuka mu cyiciro cya mbere
ubwo rero nibwo ninjiye muri Nanjing FC ndakina akaguma kunkurikirana champion irangiye tujya mu gikombe cya icyo bita Nanjing City League. Nanjing City League nabyita wenda ni nk'igikombe tuvuge nk'umujyi wa Kigali ushobora kuba wategura ariko kigakinwa nayo makipe yo muri deuxième division yo muri yo ligue ariko hakazamo nandi ma equipe ku ruhande wenda ashobora kuba yatumirwa iyo stiringi twarayitwaye tumaje kuyitwara nibwo yambwiye rero arambwira byashoboka hari n'igihe bampropose ko bashobora kumfasha nkaba nakinira ikipe y'igihugu y'Ubushinwa yabatarengeje imyaka 23 ariko nza kugongwa n'amategeko yabo kuko amategeko yabo hari ibyo bagenda bagusaba ugomba kuba wujuje kandi icyo gihe preparation y'ikipe yasaga nkaho igeze ku musozo n'ubundi ibyangombwa ntashobora guhita mbishakirwa ngo mbibone ako kanya biza kurangira rero ambwiye ko ashobora kumvana kuri level yo mu kicyo cya kabiri akangerageza muri ikipe ya Jiangsu Suning ariko ngahera muri reserve team kuko reserve team nayo igira championa yayo urumva wenda nk'abakinnyi babagize ibibazo by'imvune kugira bagaruke mu kibuga hari championa babanza gukina yaba reserve ambwira ko ariho nshobora kubanza nkatangirira n'uwo babona afite urwego rwiza nkaba nabasha kuba najya mu kicuro cya mbere urumva rero na kubera amakipe yabo bashaka abakinnyi bari famous bakinira ama national team yabo ba mbiga cyangwa bakinye mu mashampiyona akomeye niko nabyita biza kurangira rero kugurumva nago nari nakagira kuri nivo yo kuba nakinira ikipe yange y'igihugu byari bikiri muri process arambwira ati ndamutse mbonye amahirwe bishobora kumfasha kuba nazamuka vuba biza rero kurangira amfashe anshyira muri Suning aribwo haje kuzamo nibi bibazo nyine basa nkaho ibintu bya sport bihagaze ariko ubwo byahagaze ndi kugeragezwa mu kiciro cya mbere mu ikipe ya Jiangsu Suning ya bino byorezo cyangwa ino coronavirus yaje ari kugeragezwa mu kiciro cya mbere ariko mbere yuko tuza kwinjira muri bino bintu byorezo ndagira ngo tubiviremo rimwe hari amakuru yigeze kugenda yumva ko ushobora no kwerekeza mu Budage rimwe twumva ngo hari abana wageneye ibikoresho byo gukina b'abanyarwanda ni wowe ku giti cyawe wabikoraga ni kubufatanya na ekipe yawe ni ibintu bimeze bita iyo yari projet ndende ninjira muri ya agency yo muri Asia ariko boss wayo ni boss wa Paul Pogba urumva ni kintu abashinwa bakoze cyo kuba bamanura aba ba scout bakomeye kugira babashe kuba bazamura amatara yawo umu agent wanje yari ari muri iyo association ya Minora Yora noneho ansaba ko nanjye najya muri company yabo urumva mva muri Nanjing FC njya muri Suning hari ibyo bari bumvikanye mu bikubiranye rero nibyo bumvikanyemo harimo development yanjye na no kuba na nafasha twabyitaga nkaho ari nka academy cyangwa centre na naba narakuriyemo ubwo biza kuzaho nyine unaganiraga n'abatoza no mu Rwanda abandi bantu bafite aho bahuriye n'umupira nza kumenyana n'umunyamakuru niwe wampuje na Gaciro Football Academy bambwira ibibazo bafite bambwira imikorere yabo ariko nza gusangana none uburyo bakora ntago byari biri ku rwego ruri professionnel ku buryo wenda nka Suning bo baza bagashyiramo bakainvestisamo n'urugero kuko bo ni ba bantu baza bakaba baza bakakubaza turashaka utwereke budget ufite noneho tube twakugura cyangwa tube twabafatanya bikorwa urumva agaciro rero ntago kari kagira kuri urwo rwego biza kubaho nyine ngiyewe nsa naho mba supportinga kugira babanze bashaka ibikoresho babone amabalo jezi
noneho dushakishe n'uburyo babona ikibuga cyiza n'uburyo babo bakorera bakora nka kampani ku buryo byaba byemewe n'amategeko noneho suning ikaba yabafasha cyangwa ikaba yaza igakora academy hano mu Rwanda ubwo rero nibwo nahereyeho ntangira gufasha abana kuko nabonaga nyine wenda umutoza yarambwiraga dufite baro eshatu na konzi dufite na shozible dufite urumva byari ikindi kibazo kandi akambwira ko bafite n'imbogamizi z'ikibuga biza kugorana cyane nanone kubira no mu Rwanda nabonaga na kubona ikibuga cy'imyitozo cyiza wenda twavuga kiri nka Saint-Tique nanone ari ibintu bihenze cyane ariko nza kumubwira guma gerageze ashake nabona ikindi cyangwa nabona yakora ubuvugizi akabona bamuhereza ikibuga wenda runaka turebe ko hari icyo twamarira abana ubwo urumva byari biri muri negotiation turi kugenda tubiganiraho ariko ntago byari butume nahereza abana ibikoresho kuko byari bihari mbaye imipira mbaye jezi bayo bashasha kuba bakina ubwo rero twari tukirimo tubitegura neza wenda mu minsi mike nshobora kuzabereka nkabereka n'igikorwa aho cyaba kigeze kubijyana no kujya mu kicuro cya kabiri mu Budage byo ni ibintu twigeze kumva aho gutyo ariko duhukuri kwa nyawo cya kabiri mu Budage yari nkigeragezwa yari nkigeragezwa biza kugurumva nahise ninjira muri suning mu kicuro cya mbere basa nkaho bahagaritse kugenda gusa ntago kuko yari byari bimeze nk'amasezerano ubwo nagezemo turi gukinizo championnat za ba reserve umu agent wanje akomeza kuganira na club y'Iburayi kuko yambwiraga ko byibura nkinye level professionnel noneho muri bira bihugu byamfasha cyane kuza ninjira mu kicuro cya mbere byoroshye ubwo ikipe baguma kuvugana twari twanarangizanyije usibye ko hari utubazo technique twajemo bitewe n'ibindi bintu twari tutarumvikanaho ariko ibijyanye n'ibindi byose byararangiye hari hasigaye ko processing visa ubundi nkagenda ubwo biza gusaba ko biba babihagaritseho gato ndi muri suning noneho ubwo baje kubisubukura baza kubisubukura ndi gutangira gusaba visa nibwo naje guhita mpura n'ibibazo by'ibyorezo kuko urumva nagombaga kugenda mu kwezi kwa 10 niba nibuka neza ntago nibuka neza ukwezi nagombaga kugendamo ni hagati y'ukwezi kwa 9 no kwa 10 ariko nawo urumva nagombaga kubanza kujya mwigeragezwa ubwo haza kuzamo ibibazo mbega byo kutumvikana neza umu agent wanjye ababihagaritse aho baje kubisubukurira rero niho haje nyine haza guhita baje kubisubukura mu kwezi kwa mbere gutyo nibwo nongiye kubona email inyohereza kuri ambasade igihe rero nari ndimo nkusanya document izindi bari kuzinyoherereza ahita haza mu bino bibazo by'ibyorezo ubona ingendo ibintu byose bisa nkaho bizambye football mu Bushinwa irahagarara ubwo wenda tukaguma kugira icyizere birarangira biguma kugenda bifata indi ntera tuba tubiretse noneho nibwo baje kumbwira nshobora gusohoka Ubushinwa cyo gihe suning yari ije gukora pre-season muri Dubai nanjye nagombaga kujyayo bambwira ko ariko nshobora gusohoka Ubushinwa noneho nkaza nk'applyingira visa hano igihe rero ubwo nari ngira mu Rwanda na haciye iminsi mike ya naho ibintu nabyo biba birazambye ubwo ngubwo mba nsa nkaho mbiparitse nari ntegereje ko wenda ibintu bisa nkaho bituza cyangwa isi kongera ikabona umutekano urya n'uruza rw'abantu tugakomeza nkongera nkakora process noneho nkaba nabasha kureba ko byakunda bitewe n'icyemezo bose azafata na club nuko bazavumvikanye.
bijya gutangira mu Bushinwa kugira ngo hagarikwe ibijyanye n'imikino ibikorwa byose bihagarare byatangiye gute nk'umuntu wari uriyo n'ibinyine by'indwara bise nk'ibifata indi ntera urumva njyewe nuye mu Bushinwa muri Nanjing mu mujyi wa Nanjing virusi itangira mu Bushinwa rero yatangiriye muri Wuhan ubwo jewe nuye mu mujyi wa Nanjing coronavirus ijya gutangira yatangiriye mu muri Wuhan urumva coronavirus yabaye nk'ikintu cyaje mbega gisa nkaho gifite imbaraga ku buryo abantu cyabakangaranije ubwo twibwe nko muri Nanjing urumva twabonye amakuru bisanzwe nyine nkuko waba wicaye hano ukareba amakuru ukumva nyine hari icyorezo cyateye cyangwa hari ikintu kibaye kidasanzwe ubwo twari turimo dukomeza imyitozo imyiteguro ne ikomeje ubona muri Nanjing nyine ibintu bikomeza nta kibazo ubwo uko byagiye bikura coronavirus yiyongera nibwo leta nayo yagumaga gukaza ingamba kuko urumva abantu barapfaga kandi bagafa ku bwinshi biza kuba ngombwa ko babonye ko icyorezo cya coronavirus gifite imbaraga ubitewe nuko cyafataga n'abantu uburyo batakazaga ubuzima baza kuba babanza guhagarika urujya n'uruza rw'abantu baravuga abantu mugume mu mijyi yanyu abandi mugume mu rugo turebe ariko bikaguma kuzamuka bifata indi ntera nibwo rero abashinzwe ubuzima mu Bushinwa bafataga icyemezo cyo kugumisha abantu mu ngo umuntu ahari akahaguma niba winda waratembeye uri mu wundi mujyi ukagumayo mu gihe kitazwi bitewe n'uko babonaga imbaraga coronavirus ifite n'uburyo irimo kugenda yica abantu ubwo navuga ko muri Nanjing nta kibazo gihambaye cyarimo ukurumva nyine twabifataga nk'ibintu biri buze guhita birangira bitewe n'ubushobozi tuzi Ubushinwa bufite hari n'imikino ya Olympique mu Bushinwa niba nibuka neza ubwo nabyo biza kurangira babihagaritse ubona nyine ko ari ibintu byafasha urundi rwego abaturage ubona ubwoba nyine ari bwose muva mazira hagarara bitewe na n'amatangazo baduherezaga bakatubwira muhame mu rugo nta muntu wemerewe gusohoka hari icyorezo kimeze gutya bagendaga baduhereza update buri munsi ubwo biza kurangira tugumye mu rugo kubera hari harimo n'igihe cy'ubukonje tuguma aho ngaho dutegereze ko byanga bikunda ibintu biza kurangira ubwo biza kurangira rero coronavirus ifite imbaraga zihambaye baza kutubwira ko rero ikintu gishoboka ku banyamahanga bari mu gihugu ubishaka ashobora kuba yataha utabishaka nyine agomba gukurikiza amategeko igihugu cyatanze ubu bihugu biteye imbere Amerika Burayi batangira gufunga ibikorwa byabo ariho batangira no gucyura abantu babo ubwo nibwo wabonaga nyine muvuma z'abantu bamwe berekeza mu bihugu byabo abandi nyine bagafata ibyemezo byo kwaguma kucyorezo cyagiye gikura nibwo rero niko n'ingamba Ubushinwa bwagumaga kuzikaza biza kurangira nabo nyine babonye ko uko muvoma y'abantu iguma gukorwa ariko abantu baguma kwandura ugasanga wenda niba muri Nanjing nta virusi irimo ugasanga nk'umuntu uvuye mu mujyi kuko urabona indwara yagaragaraga nyuma y'iminsi 14 ugasanga umuntu azanye virusi mu mujyi wenda yanduje abantu bitewe n'uko abantu bahuye aho yakoze se wakoze mu ushobora kuba wahuje umwuka nawe ko ibyuya ibintu nk'ibyo biza kurangira rero
abantu nyine babahagaritse ingendo ziragarara indege zirafungwa abantu baguma mu apartment yabo tuzi tumwe na tumwe natwe baraduhagarika hakakorwa nyine bya bintu bikenewe ko kanya ya service abaturage bakenera bashyiraho n'amasaha yo guhaha urabona bira bihugu bikiragiye giteye imbere ibo ibintu barabizanaga tuvuge niba muba muri apartment bashyira supermarket aho ngaho bakababwira ati no guhaha guhera saa 3 kugera saa 5 no kuva wenda saa 8 kugera saa 11 undi bagakinga mukagenda mugahama mu nzu mugategereza icyo amabwiriza y'ubuzima ari buze kuvuga ariko kugezana n'izi saha wenda ngo ubusibye ko biri kugenda bigaragara ko bo babashije kukirwanya ariko wabonaga ko nyine ariko abantu bagenda nyine babyakira kandi babyumva kubera ko babonaga imbaraga indwara ifite muri football bijya guhagarara ni ibintu mwumvaga mute cyane cyane muri sport urumva naho ngo mu gihugu cyane byatangiriye kugera naho bifashe mugane w'uburayi bamwe bagakina nta bafana barimo ahandi biza kurangira noneho n'imikino isubitswe burundu nyine mwe ni ibintu byakiriwe mute se ubona ari cyo gihombo byateje ni ibintu ubona mbega muri twe uko twaganiraga nuko ubona ubushobozi bushinga bufite bumvaga ari ikintu wenda kiribuze nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri kikaba kirarangiye ariko bitewe n'uko ibintu byagendaga bikomera abantu wabonaga nyine bisa nk'ahubwo bigenda bibakanga kuko urumva abantu barapfaga muri football rero igihombo cyo ni cyarabaye kinini urumva ari ama societe yamamaza ari ama equipe kuguma guhemba abakinnyi badakora ari ku ruhare rw'abafana baba baraguza ama tike ya championa ni ibintu mbega wagiye ubona nyine bibangamye biteje igihombo kinini ugasanga mbega ariko amakipe yo mu Bushinwa kubera ubona mbega afite nabyita nk'ubushobozi nago byatumye ubuzima bw'ama equipe butaguma kubaho ko nk'aya makipe manini yo wabone yabashe gufata nk'icyemezo cyo gusohoka Bushinwa akaba agiye gukora ama pre-season hanze ariko nubundi nabwo byaje kurangira bagarutse basa nk'aho nyine bahagaritse ibintu byose ubuzima ubona mbega ari ukuguma mu rugo ukakira nyine amategeko y'abashinzwe ubuzima imyitozo ukayikora ku giti cyawe mu rugo hanze kuri apartment mutuyemo kubera n'igihe hari harimo n'igihe cy'ubukonje rero bisa nk'aho nyine ubona ibintu byose bihuza abantu bihagaze abantu mbega babasha kubyakira gutyo nyine nk'uko cyari icyorezo giteye igihugu kandi wabonaga ko kije gifite imbaraga ku bijyanye byo na n'ubushobozi ekonomi y'Ubushinwa yarangiritse cyane nta muntu utabibona kubera Ubushinwa urumva bwahagaze kuba bwasohora ibintu hanze urujya n'uruza rw'ubuhahirane bw'imijyi rurafungwa urumva ubuzima bwabaye nyine nk'aho buhindutse kandi bigaragara kuri ekonomi yabo ari kubijyanye sino mu mupira gusa na ahantu hose yari umupira ari business isanzwe abantu bakora ku giti cyabo habayemo igihombo gikabije mu bakinnyi mwaba mwarakinanye mu gihugu cy'Ubushinwa ubwo tuvuye kubijyanye n'iyo ndwara ese nk'umwe mu bakinnyi mwakinanye nk'umwe ikipe imwe kuri wowe hari umukinnyi waba waravuyemo akajya muri ekipe ikomeye hari umukinnyi waba yifujwe na ekipe ikomeye ese hari muri ekipe yanyu hari uwo mwakinanye cyangwa muri izo yo shapena ari uwo mwakinanye nko ku rwego rw'isi tuzi muri Nanjing FC harimo umunyagana ubu ngubu ari gukina mu cyiciro cya kabiri muri Czech Republic yitwa Prince hari harimo n'umunyagine Conakry nawe ari mu cyiciro cya gatatu mu Bwongereza mu ikipe nibuka neza
harimo nabandi babana babashinwa bagiye bazamura nyine bakabashyira mu kiciro cy'ambere harimo mu kimwe kipe nk'isuningi harimo wagiye muri Shanghai Chinois harimo wagiye muri Beijing Guan harimo benshi kuko hariya bagenda bazamura cyane cyane bene igihugu nibo bafavoriza cyane muri hano ndi muri ubu ngubu muri Suning ho nakubwira ko inda nk'ikintu nishimiye no kubona abakinnyi bakomeye cyane nk'uyu munya Brazil Alexis Teixeira umukinnyi ukomeye cyane hari nuwahoze ari kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Argentine ya shore ni su kapiteni gutyo wari umudefenseri nibuka wakinnye muri Inter Milan nabyibuka neza ko nza kuvuza mu Bushinwa Suning yari majije kugura uyu munyagana imuvanye muri Espagne mu Baraka wa Caso n'abakinnyi nanjye nagiye mbona nkumva ndabishimiye cyane bakinnyi nakuze mbona nka wa Caso wenda mwibuka akina n'u Rwanda hano adutsinda kufra ubona mbega n'abakinnyi bakomeye cyane nabo nagiye mbasha guhura nabo nk'abo bayigaru nubwo wenda ntahuye nabo turi mu kibuga ariko nabasha kubabona ku myitozo nkabona ibyo bakora nkabona mbega umwuka w'abafite akaba yanakuganiriza akaguha kuraje akakubwira ko nyine nawe inzira nk'izo yaziciyemo ukabona ni ibintu byiza cyane gusa n'abantu ubona nyine baba barakinnye kuri revu ihambaye ubona nyine imitekerereze yabo ubuzima babayemo gusanga butandukanye cyane kuri wowe hagati ya APR na Rayon Sports cyangwa nigeza zakiwe na police ziramutse zivuze ngo barashaka ko mukorana amasezerano uri tayari cyangwa wumva wagaruka mu mpira w'amaguru mu Rwanda cyangwa urabona ko hari ikintu utarageraho muri wowe mu byifuzo byawe iki giye nago nakubwira ko byakunda kuko kuza wenda zima bwanje n'inzozi zanje ntago numva ko wenda igishoboka ari kugaruka mu mpira wo mu Rwanda ahubwo igishoboka ni ukugaruka no gutera imbere nkakina nanjye mu mashampiyona akomeye ngumije kubona ko Imana ntizi imbaraga nkaguma no kugira amahirwe yo kugenda nyura mu biganza byiza kuvuga ngo wenda ngungarutse mu Rwanda nje muri APR cyangwa Rayon cyangwa Police cyangwa AS Kigali cyangwa n'indi kipe yose none hasi ikintu gikomeye gusa nyine umukinnyi w'umupira w'amaguru ni umuntu mbega uhora navuga ko nk'ibikapu bye bifunze bishoboke wenda ko nshobora kujya hariya bikanga nkavuga okay nshobora kugaruka iwacu ubwo ndamutse ngarutse nk'iwacu mbona koko ngikeneye kuba nakina umupira ikipe dushobora kuba twakumvikana kuko mba mfite abahamagarariye mu mategeko ishobora kuba yama ibyo nifuza kuba yakumvikana kuko njyewe urumva nta n'uburenganzira mfite bwo kujya kunegosiya na club ku bijyanye na contract ni ibintu bikorwa n'umu agent wanjye ntago rero ibyo ashobora kuba wenda bikubiye muri contract yanjye yagize ikipe bicarana bakabinegosiyaho bagasanga mbega birashoboka ibyo twifuza akaba ari byo baduhereza byashoboka ntago rero nakubwira ngo nje muri APR cyangwa nje muri Rayon Sports cyangwa nje mu oya byashoboka na amakipe meza ni ikipe yose mbega yaba ishoboye kuba yaganira n'abampagarariye mu mategeko bakagira ibyo bumvikana na aracyatuma nayo ikiniro kuri wowe ubona igihe kigeze cyangwa kitaragera cyangwa cyararengeranye cyo kuba wakinira na equipe nationale Amavubi ubundi ikipe y'igihugu ni ngo rwego umukinnyi wese wakinnye umupira w'amaguru cyangwa undi mu sportif wese ukora ikijyanye na siporo aba yifuza guhagararira igihugu cye
navuga ko nyine usibye wenda hano mu gihugu cyacu usanga tutagenda tugira ibintu by'amajenerasiyo bigenda bisimburana ariho hantu usanga n'abakinnyi bacu nyine bigoranira kuba babona n'ama ekipe akomeye hanze kuko burya hariya nta kiciro basimbuka kuva mu batarengeje imyaka 17 20 23 senior ntago abari ikintu cyoroheje kubona umuntu aje ngahite yisanga mu ikipe y'igihugu gutyo ko byoroheje kubyifuzo byanjye ntago ni ikintu cyamfasha muri kariyeri yanjye kandi ni ikintu nanjye nakwishimira kuba mpagarariye igihugu cyanjye noneho byongeye nambaye umwambaro w'igihugu urumva ni inshingano zikomeye kandi ni na seve muri rusange ushobora kuba wakicara kera warabaye umupapa ukereka umwana wawe ko hari ibyo wakoze nakubwira ko rero ni ibintu nifuza igihe ko kuba iri igihe ni igihe niki ni igihe gusa nyine wenda nuko aba ari amahirwe cyangwa abatoza wenda batara kubona mu bushobozi cyangwa batara gukenera gusa igihe cyawe kigeze baragukenera ukaza nawe ugatanga imbaraga ufite mu gufasha igihugu cyawe kuba cyagiraho kigera muri football waba warigeze uganira na bamwe mu bashinzwe ekipe nationale y'u Rwanda ese ubundi umuntu ashatse nka video zawe uri mu kibuga yazibona aba umutozo kipe y'igihugu twaravuganye cyane kuko ndanabyibuka njya muri suning nibwo Amavubi yateguraga match na Cote d'Ivoire ubwo aba agent banje basabaga ko byibura niba byakunda nkabona selection muri equipe nationale mbega byabanje kuba byagorana kuko urabona nka championnat y'abashinwa yerekanwa n'amateleviziyo yabo sibyo nagushobora wenda kubona bafite ama YouTube channel yabo bafite uburyo bakoresha ama application yabo nta televiziyo runaka wenda mpuzamahanga uvuga ngo irerekana championnat y'abashinwa ku buryo wagenda ukayikuraho nka link z'umuntu ukabwira nibi ariko video zo nagerageje izo nari mfite nageragezaga kuzereka koca tukanaganira urumva nazo uko abari nka malinki kubimwoherereza ari giye wenda bimwe bitafungukaga ariko nageragezaga nyine kubimwereka ibyo mfite nkanamwereka nyine wenda uburyo yashobora kubona izindi information tukavugana yakambwira nyine ko antekereza kandi iki gihe kizagira akampamagara ubwo rero urumva kuko abari ibintu takwiha cyangwa ngo uhite uvuga ngo biraba nonaha wenda yanambwiraga ko ndamutse ngize amahirwe nkajya i Burayi ari byo byaba byoroshye cyane kuba yankurikirana akabo wenda byahita binyorohera kwibona mu ikipe y'igihugu ariko ntago nigeze ncika intege cyangwa ngo numve umutima wanjye utafitiye urukundo igihugu cyanjye kuko numva ko igihe cyose gishoboka nzaba mfite ubushobozi nzaba numva ndi tayari burya ntago ari byiza nanone guhamagarwa mu ikipe y'igihugu wenda ukaza bagasanga nk'urwego rwawe ruri hasi cyangwa ugasanga nk'abandi bakinnyi bari basanzwe basanga aho muri ku rwego rumwe urumva jyewe hari n'ikindi gihe twabiganiriyeho ariko abimbajije mubwira ko mfite ikibazo nari mfite ikibazo mu ivi ntabwo rero numvaga ndi tayari ku buryo naza nka participa mu ikipe y'igihugu nyine nkanatanga umusaruro urumva nari umukinnyi mushyashya wagombaga kuza kwiintegra muri groupe nshyashya nkabasha nyine kugaragaza urumva niyo pressure niki ntabwo ari ibintu ushobora kuza nyine ngo ufite imvune utari tayari ngo ube waza ubihagarareho ariko turavugana cyane ubwo bidatinze nyine nanjye mushobora kuzambona mu ikipe y'igihugu okay
mbere yuko tugenda tugana no kumusozo ndagira ngo nkubaze bino bibazo navuga ngo bisa nkaho ari bya nyuma COVID-19 cya coronavirus nta gihombo kuri wowe yateje eh gihombo kirahari kinini cyane gihombo cy'ambere urumva na urumva urwego rushobora kuba rwarasubiye hasi ikijya ku kijyanye n'imyitozo ku kiryanye wenda n'uburyo urumva wenda nk'ama prime twabonaga bitewe n'ama match ibyo twateguraga nange wenda nk'ama nka gahunda nari mfite urumva zose zisa nkaho zasubiye hasi nakubwira ko nyine igihombo cyo kirahari kinini cyane byanye hari n'igihe cyamfashe urumva nsanuza mu ibiro kandi ntaga bari ikintu cyiza ku mukinyi usibye ko nyine ni ibintu ugomba gukora ku buryo bidashobora kuba nyine bya tuma ubyibuha cyane urumva nk'ibiryo bya hariya na kubirya icyumweru udakora imyitozo ni ibintu bega bikwa affecta ku mubiri cyane ugasanga urabyibushye ritime iratakaye ku kijyanye wenda na form wari ufite basanga bisubiye hasi urumva kandi ni muri kino gihe nari mfite amahirwe yo kujya i Burayi urumva nyine ku giti cyanjye ho gihombo cyarabaye ariko nta ubundi buryo nagombaga kubyakira ubwo nkagerageza uburyo nshaka kuba naguma kuri level narindiho kugeza kuri ubu ngubu bamwe benshi mu gihugu cy'Ubushinwa navuga ngo ubuzima bwarongeye busubira nk'uko bwari bumeze imbere ese kugeza kuri ubu ngubu ama equipe yanyu mukinira ntago aratangira kongera kubabwira kugaruka bimeze bite nta message cyangwa nta connection zindi zi communication zari bwawe turavugana cyane turavugana umunsi ku munsi bagira nibyo baduha bagira nibyo bambaza ndi gukora bakagerageza no kumbaza uko igihugu cyanjye kimeze kubijyanye na coronavirus bakambaza niba nta kibazo nagize cyangwa se mu muryango wanjye nta kibazo cyabayemo barakuganiriza rwose nta kibazo na atari n'ubu ngubu wenda ibintu bisa nkaho byasubiye mu buryo kuva nanagira ha na mfata n'urugendo rwo gutaha urumva bambazaga umunsi ku munsi bambaza nyine uko mbayeho se ndi gukora imyitozo urumva naje hano ho nta kibazo kirahaba urumva nari mfite amahirwe yo kuba nabona club nguma nkoreramo imyitozo noneho nkaba mbonye uburyo nisanzura ariko ntabwo byatinze hayisazamo icyo kibazo cya coronavirus nacyo bisa nkaho u Rwanda narwo ruhise rufata icyemezo cyo kuba rwahagarika urujya n'uruza rw'abantu kugira ngo twirinde tubashe no kuba twarwanya kwanduza abo kwandura uburwayi bwa coronavirus bya hato na hato kisanga wenda hari ababihuriye mu buzima ariko turashima Imana wenda ku igihugu cyacu nubwo harimo abarwayi ariko na uragira ikibazo cyo kubura ubuzima urabona nyine ni nakubwira ko baranganiriza rwose umunsi ku nta nubwo bwakwira batamvugishije kubijyanye n'akazuza cyangwa no kongera gusubira muri ekipi nta kintu barabibabwira kubijyanye no gusubira muri ekipi urumva ntago nubwo wenda ubushinwa nabwo busa nkaho bugaragara ko bwabashije guhashya icyorezo ntago nakubwira ko biri ijana ku ijana ku buryo bakongera guhita barekura abantu gutyo kuko na n'urujya n'uruza rw'abantu mu mijyi ntago rurabaho uko bisanzwe nyine ngo bisanzure hagenda nyine wa muntu ufite ibyo agiyemo agiye he agiye gukora iki ntago ari ukwifata nyine ngo abantu bose batembere enjoying ubuzima uko bisanzwe ubwo turacyategereje turebe kandi urabona none twebwe turi hanze y'igihugu cy'Ubushinwa Ubushinwa bwabaye bufunze nabwo imipaka ntago buri kwemera ko abantu binjira iwabo kereka nyine wenda abantu bya bintu mbega bigaragara ko bikenewe wenda nk'aba politisiye abandi bantu wenda bafite ibindi bintu byihutirwa baba bagiye gukoramo ariko nkatwe ku kijyanye n'akazi dukora ntago biremerwa ko twasubirayo
kubijyanye na ekipe ari ugiye gukinamo mu Budage tugenda dusoza ni iyi ekipe mwari muri kumvikana cyangwa nta yindi offre yindi ku ruhande wa Rufe ekipe nari ngiye kujyamo mu Budage yitwa Union Berlin offre yo nari nyifite mu Budage nari nyifite muri Czech Republic ndumva waraho ngaho hari nindi offre nari mfite Spain ariko yo yari taraba mu kicho cya gatatu ariko yo byari umuntu uri kunegosia na company yanjye nago byari biraho ngaho bivugwa ariko offre zo nari mfite zari ebyiri byashoboraga kwanga muri Germany nkajya muri Czech ya tusoza ese ubundi kugeza kuri ubu kamoso ni ingaragu kamoso afite urugo cyangwa afite umukunzi bimeze bite aya ndi ndumwana ukibi wacu reka ariko mbivuga ndumwana ukibi wacu gusa nyine mu buzima noneho mu myaka yacu nk'iyi bibaho nyine ko ugerageza ugashaka inshuti ukareba wenda uwo mushobora kuba mwahuza ushobora kuba ya kumva niko nabyita umukunzi ndamufite nago ari izi naga ari byiza ko mutangaza kuri mikoro ariko ari izi nawe yarabizi ko ndamufite ko kandi numva wenda ibyo bihagije ko mufite Okay, twongera kubashimira mwe mwese nkuko mumaje kugera ku 32,000 by'aba subscribe nuko mudukunda kandi umunsi kundi tugerageza natwe kugira ngo dukore ibyabashimisha. Ya Eric Dinyo mwari muri kumwe rero ku buhanga bwa mikoro tunasuhuza tunakomeza gushimira uwari uri kudufatira amashusho gusa kimwe bintu nakubwira nuko wakomeza kwirinda iki cyorezo cya coronavirus ari nako nkubwira ngo guma mu rugo maze ubahiriza amabwiriza ya minisante kandi niwumve ko hari igikuba cyacitse nabwiye ati mukomeze musenge gye ubu ngubu intwaro yanjye ni ugusenga muri no minsi ari nako nkubwira ngo guma mu rugo wirinde gukora mu bice byo mu maso bya hato na hato kandi ukarabe buri mwanya kuva aho umaje gukora ku kintu utizeye neza ko ari we wagikoresheje wenyine ku munsi